Inshuti bakundwa bene data dusangiye gucungurwa n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo ndabashuhuje muri kumwe na Pasteur Théophile Rugomoka mugiye gusangira ijambo ry'Imana muri uyu mwanya ariko reka tubanze dusenge mwami Mana yacu mu izina ryera rya Kristo Yesu umwami n'umucunguzi w'abari mu isi turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza wongeye kutwemerera ngo dusangire ibyo kurya byera nk'uko ijambo ryawe ryahamije ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose avuye mu kanwa k'Imana n'aka kanya rero mu ijambo ryawe tugaburire utwubake udukomeze kandi udusangize imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka kugira ngo ibyiringiro byacu bikomere kandi bikomezwe tubisabye Imana mu izina ryiza rya Kristo Yesu amen reka rero dusome amagambo y'Imana duhereye ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice cya 26 turasoma duhereye ku murongo wa 27 n'uwa 28 handitse ngo yendi igikombe aragishimira arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese kuko yari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha amen reka nanone tusome urwandiko rw'abaheburayo igice cya 9 ku murongo wa 22 haranditse ngo kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha nanone dusome muri urwo rwandiko igice cy'icumi duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa gatanu naho handitse andi magambo meza avuga ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye iyo abibasha ntibaba bararorereye kubitamba kuko abasenga baba barejejwe rwose ntibabe bakimenyaho ibyaha ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitambo uko umwaka utashye erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ay'ihene akuraho ibyaha dusoze dusoma ubutumwa bwiza ubwo bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo wa 29 handitse ngo bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari uyu ni Yohana Batista aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi amen naho dusomye imirongo isa naho ari myinshi ariko ntituri butinde bya cyane tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti amaraso nk'imbaraga y'umwuka icyaha kibona kigahunga amaraso nk'imbaraga y'umwuka icyaha kibona kigahunga ntabwo mu kanya nk'aka ngaka
na shobora kuvuga imvoni vano inkomoko y'amaraso nk'imbaraga y'umwuka icyaha kibona kigahunga ndetse cyahahamutse gusa amaraso dutangira kuyabona mu gitabo cy'itangiriro igihe Adam na Eva bamaraga gukora icyaha baguye mu kantu icyaha cyabambitse ubusa kandi Satani ahagaze aho ngaho agira ngo inyoko muntu izimire mu izingiro Satani Bibiliya ivuga ko ajya amenya nawe ibyanditswe yari abizi ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu yari ategereje rero ko Adam na Eva bapfa ako kanya umushinga w'Imana ukaba urazimye burundu ariko Imana ishimwe reka turebe igitabo cy'Abalewi mu gice cya 17 ku murongo wa 11 haratubwira andi magambo meza meza ndetse cyane haranditse ngo Mose Abalewi 11 17 umurongo wa 11 Abalewi 17 umurongo wa 11 kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso nange nyabahereye gusukwa ku gicaniro ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu kuko amaraso ari yo mpongano ayihindurwa n'ubugingo buyarimo Imana ishimwe cyane hano rero ndagira ngo turebe mukuri Bibiliya kuva mu gitabo cyo kuva ndetse n'Abalewi ugakomeza kugeza muri ibi bihe turi kwibuka kwitamba kwa Yesu Bibiliya yarimo abatambyi ariko mukuri usesenguye Bibiliya neza umutambyi wa mbere n'Imana ubwayo yatambye ndetse yitambika iteka ry'urupfu iryo Satani yari amaze gucira kuri Adam na Eva uko tubisoma mu gitabo cy'itangiriro gice cya 3 ku murongo 8 kugera ku 10 abantu bamaze gukora icyaha ishyano rya Satani ryaguye Adam na Eva baguye mu mutego w'umubi aho kuba nk'Imana nk'uko sekibi yari yababeshye bamwaye bashwawe bambaye ubusa bidodeye ibicocero ngo bahishe ubwambure bw'isoni zabo kandi amasaha arimo arabacika Satani ameze nk'uhari arimo arabarega arimo arabashinja kandi ibyaha birabafata kandi urubanza rwe narwo ruratsinda kandi ruravuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu arahari ategereje ko bapfa ako kanya ariko igisubizo Imana yatanze aho ngaho ni impongano nk'uko tumaze kubisoma mu gitabo cy'Abalewi 17:11 Imana ahise ishaka impongano ako kanya igisubizo cy'Imana ni impongano impongano mu gifaransa bayita substitut ni umusimbura mu gihano ariko amategeko akubahirizwa hagombaga rero kugira igipfa mu mwanya wa Adam na Eva ubugingo bugatangirwa ubundi kugira ngo abantu barokoke iteka ry'urupfu bari bizaniye kubwo gukora icyaha Imana ishimwe cyane mu gitabo cy'itangiriro 3:21 tuhabona andi magambo meza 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 cyane mwumve uko avuga haravuga ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika hano ntabwo wabona uruhu amaraso atavuye kandi Adamu arahongerewe na Eva arahongerewe Imana ishimwe cyane hano murankundira ngaruke ku ndirimbo y'abarokore mu gitabo cyabo cy'indirimbo zo gushimisha Imana indirimbo y'1:20 ibamo igice kivuga ngo uwite ku mucamanza iyo mbonyeho amaraso
ntancira urubanza rubi ahubwo anyita ukiranuka nongere nanavuga ikintu gikomeye cyane hano amaraso ubundi hano twabonye nk'imbaraga imbaraga ikumira ikumira icyaha ndetse n'ingaruka zacyo amaraso bwa mbere nayima uwiteka umucamanza iyabonye amaraso amaraso bwa mbere akenerwa n'Imana kuyabona kugira ngo ikureho iteka ry'urupfu ibi ndagira ngo tunabyibuke no mu gitabo cyo kuva igice cya 12 ku murongo wa 13 aho Imana yavuganaga n'abaheburayo mu gihe cy'Egiputa yaravuze ngo nimbona amaraso ndatambuka mwebwe ntacyo muri bube twibuke kandi ko iki gihe aya maraso bari bategetswe kuyasiga mu ruhamo rw'umuryango kuri lento no ku nkomanizo z'umuryango ku bizingiti hanyuma kandi hari nijoro bagakinga nubwo ko bo aya maraso ntibari bayaruze uwari buyabone ni Imana ndetse si Imana yonyine na marayika urimbura yari buyabone ni nako bimeze nanjye mfite ikimenyetso kuko nizeye umwami Yesu Kristo ndi ikimenyetso cy'amaraso kiba hehe ntushobora kukibona ku ruhanga rwanjye ariko kubinyita by'umutima wanjye iki kimenyetso kirahari kandi Imana irakibona Imana ishimwe cyane iyo kibonye imbona ukundi kungu abantu batambona imbona ukungu no kwezwa no kwera no gutunganywa no gutsindishirizwa byose bizanwa n'igitambo cya Yesu Kristo byose bibonera icyarimwe undi ubona aya maraso ni Satani nawe arayabona iyo ayabonye amenya ngo uyu muntu we arashinganye niko marayika murimbuzi yari yabwiwe nubona amaraso utambuke urugo ntubwinjiremo Imana nishimwe cyane tugiye rero muri periode twabonye y'inziba cyuho aho abantu bamaze igihe kinini bakoresha ubu buryo turimo twegereza nanone itangiriro 3:15 Imana yari yaciteka iravuga ngo Satani rero kubera ibintu ukoze uremye urwango hagati yawe urubyaro rwawe n'urubyaro rw'uyu mugore urubyaro rwawe ruzakomeretsa urubyaro rw'umugore agatsinsino ariko urubyaro rw'umugore nabwo ruzakumenagura umutwe Yesu ashimwe cyane igihe cyageze rero umwana w'umugore yaravutse sibyo nshaka gutindaho cyane ahubwo tugiye kureba uko ibintu bigiye kugenda twabonye Yohana Batista wabanjirije Yesu Kristo amubonye aza amugana umwuka yaramwegereye aramubwira ngo ndamubonye ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi izina ry'Imana nirishimwe cyane twabonye Yesu nawe aganira n'abigishwa be bwa nyuma anashyiraho igaburo ryera yababwiye ateruye igikombe aragishimira ngo hanyuma arababwira ati iki ni igikombe cy'isezerano ry'amaraso yanjye agiye kuva kugira ngo abantu benshi bababarirwe ibyaha byabo Imana nishimwe cyane muranyemerera dusome iyi mirongo imbere y'uko dusoza Abaheburayo igice cya 7 umurongo wa 26 n'uwa 27 handitse ngo byari bikwiriye ko tugira umutambyi mukuru umeze atyo wera utagira uburiganya utandura watandukanijwe n'abanyabyaha kandi washyizwe hejuru y'amajuru utagomba iminsi yose nk'aba batambyi bakuru bandi kubanza kwitambira ibitambo by'ibyaha bye ubwe hanyuma ngo abone uko abatambirira abandi kuko ibyo yabikoze rimwe ngo bibe bihagije iteka ubwo yitambaga Imana nishimwe uyu ni Yesu Kristo uvugwa hano tugira igitabo cy'indirimbo dukoresha kirimo indirimbo nziza cyane zijyanye n'iyi minsi dufite indirimbo ya 69 singiye kuririmba ariko ndasoma ibice byayo bibiri igice cya 3 kiravuga ngo niki cyatumye umwana w'Imana wabazwa umva icyatumye abambwa ku giti kandi icyatumye yambika ikwamba ry'amahwa ni ku bwawe n'ibyaha byawe reba wizere dore urupfu n'urwe naho imyandu ni yawe reba ku musaraba Imana ishimwe cyane hano Yesu yapfuye niko iyi ndirimbo yacu ivuga iyi ndirimbo irimo inyigisho zikomeye cyane urupfu rwa Yesu
tugomba kuprofita abizera abantu abaremwe bose Yesu yapfuye kugira ngo urupfu rwe abantu baruprofite abantu barukuremo inyungu abantu barukuremo umusaruro abantu barusarure mu ibyiza iyi ndirimbo iravuze ngo dore urupfu nurwe naho imyandu ni yawe imyandu ni ijambo ry'ikinyarwanda rivuga umurage abantu bafata nyakwigendera amaze gupfa Yesu Kristo rero urupfu rwe rumaze kuba hari imyandu hari ibintu byiza hari ibintu by'igiciro abantu bagombaga gufata ari nabyo nabwingo n'ubu tukiri hashize imyaka 2000 abantu bafataho kandi n'uyu munsi biremewe gufataho niki dufata mu rupfu rwa Yesu Kristo we yarapfuye ariko twebwe dufata agakiza Imana itangira ubuntu gakomoka mu rupfu rwe gakomoka no mu maraso ye dufata iki dufata mu imbabazi z'Imana izo yagiriye abari mu isi bose twongera gufata mu iki dufatamo kwezwa gukomoka muri aya maraso twongera gufata mu iki dufatamo gutsindishirizwa Imana ishimwe cyane dore urupfu nurwe naho imyandu ni yacu imyandu ni yawe hanyuma igice gikurikiraho kiravuga ngo naho warira ukicuza ukanababara ntibyari ibicumuro byawe dore impongano ikwiriye ibyaha wakoze n'amaraso ya Yesu masa reba wizere wizere wakubambiwe akakurokora reba reba umusaraba Imana nishimwe cyane ikintu cyo gukora rero nta kindi cyo gukora icyo gukora ni kwizera umwami Yesu Kristo icyo gukora ni ugufata iki gitambo cya Yesu Kristo ukacyapurika ku buzima bwawe ukagishyira ku buzima bwawe ukaba ubushyizeho imbaraga ziburinda icyaha ziburinda n'inkurikizi z'icyaha kubera iki kubera ko ukuruye ikimenyetso cy'amaraso naho amaso y'abantu atakibona ariko gituma iyi Imana ikurebye ikubona nk'umuntu watsinze ikubona nk'umuntu watsindishirijwe ikubona nk'umuntu wejejwe ikubona nk'umunyembaraga ndetse na Satani akakubonyeho iki kimenyetso nta guhangara nta gutinyuka akugenda runono nta kwegera bimworoheye Imana nishimye cyane muranyemerera none nongere nsenge nyagasani Imana yacu uri Imana nziza Bibiliya ivuga ngo Imana yakunze abantu bari mu isi cyane bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho Mana icyo wagombaga gukora wewe waragikoze natwe turagushimye turagushimira kandi Yesu Kristo amaraso ye aruta kure cyane amaraso y'ibimasa amaraso y'amapfizi amaraso y'amasekurume y'ihene ndetse n'intama kuko atari yabashije gukuraho ibyaha ariko amaraso ye igihe yitamaga kandi akabikora rimwe gusa bikabirahagije iteka ryose ayo niyo umuririmbyi atubwiye ngo nibyo araduhesha umwandu kandi umwandu mwiza umwandu w'ubugingo buhoraho Mana hesha bumvishije ijambo kwikururiraho ingaruka nziza z'aya maraso bizera Yesu Kristo umwami n'umukiza wabo izina ry'Imana nishimwe none n'ibyo bidashira Amen.